Wandoze mu ndago. Iki ni igisigosigo aho usonga wisanga igisasu, kuruguta urutuza uve mu ruvange, si uko imbari badiha, injereri zabo si uko ziduha. Mbaza ndasubiza utazasanga wisogose, kushyashyanana umushyo, aho usonga wakwisogota. Amaturo na bya bitambo singututse yabiteye inyoni, wandoze mu ndago umusinga nari narenze akarwa, waramunze manzi nako mungu we. Nsikamira udutsinsino ugeze mu gihumbi ntiwahuhura huhura. Wandoze mu ndagu, wamirishije inkera urankikira ngo unkindure, data umwiba umuronko ndasaka mironko, wanteje akaga turi mu kanda kabi kabaye ku kana karya k'iwanjye wagakunze urumamo. Wagutumye gukosha igisabo cyeze kumugina mu isambu y'umuswa ntagira inkomoko mbarakanyagwa. Watumwe bitabaho, witagaguza mbe nziza ava mu bitabapfu, yagupfunyikiye ikibiribiri ngo yishe umutware. Byahe ko ribaringa, ibyo bagutsindikiye nk'intsinzi nibyo gahungu nitsiritse, uko nitsamuye igitsure cyawe kigatsimbuka, wandoze mu ndagu. Mama si nyirarubinda nkima wankinduye naberamye nyuma n'ubundi nanyazwa, nzirika n'ubundi nzongwa, ntunzindaze birya sinkana. Mu kiryana havuyemo ikiryoha, mu cyica havuyemo igicungura, mu ndagu havuyemo indagano, mu bugome havuyemo ubugabo, mu bwana havuyemo ubwanwa. Za ngoma zangoneraga, za zindi zangomeraga, dore ko atari ukuvugaga zashinyaguraga, zirara zimvuga mu matwi nk'ibivumvuri. Isaha yazo irasanzwe gusa ntigasure umusizi, imusanze ubwonko agata ubwenge, uko nyir'ibishura yarashimye ugasanga arabisubitse ibyawe arabihagaritse, n'ubu ukiri umutekerereza ngo mukaba umutekerereza nguma. Wandoze mu ndagu gusa byima amatwi itebuka dutarame nabaye nka ya nkuku mbisi. Yego ni ukuri kwambaye ukundi nari incike ndagacagata nzira, ubu ntitwacudika ndagacumita juru. Wari igicibwa acuditse n'abacunguwe, akasaga hariro sindahaga sinagahayo. Burya umunsi untuma akagahanya k'agahembe ngo kambere agahemburo, agahinda kabaye agahishyi naharwanye nk'inkunguzi. Nkubwire yari inkundura wandoze mu ndagu. Ko najimije ukajunjama, ko nakujoye ntujumarirwe, aho nasayuka wabisobanura se wabijonjora cyangwa urajundika injonjori. Yemwe furamwe, yemwe bagenda juru, mumbwire bene imboga mbi ko zanze gushira mu nkono, zanze zidukubise inkubara. Utaza akaraye ifundwe, hambere abakuru barabikuzaga, barabyubahaga karaza ifu. None uwo mushinga ubu usa n'uwashaje warashingabaye, wahawe akato nk'aho ari wo gito, kandi gito n'uwo babatiza nyir'igitinyiro, witwikira amabara akabana n'amabandi, iby'amabanga akabibitsa amabandi. Wandoze mu ndagu, byinira ku rukoma gusa uribeshya ntirukomeye rwakaka wakwibura. Wa mupfumu yaragupfunyikiye yogapfusha, intsinzi yawe ifite nkoma ya nkondogoro yo mu marangara ya Gitarama, sekirasanye ikirozi cyo mu marangara, gusa ubu ni umutagatifu mu mudugudu w'abadahumeka. Kansubike gusa nkukosore mu mvugo giseseka, hato udasobanura usobanya, nkasanga nagosoreye mu rucaca. Icyo nagucaga uhoraho iteka ni ukwikuza ukanogereza, ni ugucunaguza twa bucura bucura bwawe yagusigiye ngo uzamusindagirize. Ese nkwibarize, uzacunaguza na muraza umuraza wa Mariza, iriya sura ko yagusura iteka? Hindura intekerezo ureke kumarira amasambu mu bose iby'abapfu birirwa n'abapfumu. Ngaho baho bambe njye ntibyakunze, nduwishwe bihishwe, nduwashumitswe abandi bimitswe, nduwapfumbatijwe imbuto ntagirirwe imbabazi, gusa yarozwe baringwa rugwa mu ndagu. Naraburenze gusa byarandinze, reka nsubike inganzo gasize indekera abandi, nduhuke ndananiwe ibyawe nzaba numva, ariko wandoze mu ndagu. Umushanana Record.